Yes, twongeye kubaha ikaze mwese nshuti bakunzi ba Amagaju FC TV. Nkuko mubibona turi kumwe na perezida wa ekipe y'Amagaju, tugiye kuba tuganira byinshi cyane bitandukanye. Turagaruka kuri Fazare championnat uko yagenze ndetse n'ibikorwa byo kwiyubaka ekipe itegura Fazare retour. Perezida tubaha ikaze. Meze neza. Turaho. Turaho tumeze neza, turi kwitegura. Heri se murayiduha. Yahari. Heri tureba rwose irahari. Ugusangira mukaza hano mu bufundi wacu. Tugasangira. Yego. Mu Magaju mumeze gute? Mu Magaju turaho. Bakinnyi bameze neza, tumaze iminsi turi gukina igikombe cy'amahoro. Abakinnyi baraho bameze neza, ubu turi kwitegura kujya gukina rutura na Bugesera. Igikombe cy'amahoro ariko kimeze neza. Yego. Perezida, mbere yuko tugera ku gikombe cy'amahoro, Fazare yararangiye. Ni Fazare mwabonye gute ikipe y'Amagaju nyuma yo kuzamuka iva mu cyiciro cya kabiri nyuma y'imyaka myinshi mukabasha kugezana mu cyiciro cya mbere? Fazare ni iyihe sura yayo mwabonye? Murakoze cyane. Nk'uko wari ubivuze, Fazare ya shampiyona ntabwo yari yoroshye. Twari tuvuye mu cyiciro cya kabiri ariko twamaze kugera muri mu cyiciro cya mbere. Dusanzwe ko shampiyona ziba ikomeye, hanyuma urazi ko shampiyona twayitangiye n'imbaraga, ariko kuko tugenda dukina n'abakinnyi twe dufite bakeya n'imvune n'umunaniro n'ibiki bindi bigenda bigabanuka dusubira inyuma, ariko turi kongeramo imbaraga kugira ngo tuzongere dutangire Fazare retour n'imbaraga, kandi hanyuma dukomeze dukine nk'uko bisanzwe. Gusa icyo nakubwira, ntabwo ukuntu Fazare yarangiye ntabwo aribyo twari twiteze, kuko nta nubwo ariyo nayo ntego twari twihaye, ariko mu mupira byose bibaho. Ariko nibwira yuko intego twihaye n'ubundi tuzayigeraho kandi ntarenga, ku buryo Fazare retour tuzayikina uko tubitekereza kandi twabyifuza. Yego. Fazare yarangiye ekipe y'Amagaju itari kwitwara neza, bitandukanye n'uko yari yatangiye shampiyona. Ku bakunzi b'Amagaju ndetse n'abandi bantu batandukanye batangiye kuvuga bati Amagaju arimo arasubira mu mwanya wayo. Uburyo ekipe yari yaberetse isura ya ekipe ikomeye, imikino itangira yitwara neza ku ma ekipe akomeye, imikino yagiye ikina itangira yitwara neza kuri Mukura, Rayon Sport yitwara neza, ariko Fazare irangira ekipe itari kwitwara neza. Hari pressure cyangwa se niki cyahindutse muri ekipe ku buryo byatangiye kugorana, Perezida? Urakoze cyane. Mu by'ukuri nta cyahindutse gikomeye, kuko abakinnyi twatangiranye nibo twarayoboye Fazare tugifite. Gusa icyo nakubwira, twe dufite abakinnyi bakeya, dufite abakinnyi bakeya, rero uko match zagiye ziba nyinshi rimwe na rimwe zinegeranye hagiye hazamo n'umunaniro, ariko nanone tutanirengagije yuko nyine kuko twatangiranye imbaraga byaragaragaraga, ariko twagiye tugera muri match za nyuma aho nyine twagiye dusa nk'abasubiye inyuma, ariko tukibwira yuko cyari ikibazo cy'abakinnyi bakeya muri uwo munaniro navugaga, ariko ariyo mpamvu ubona byinshi turi kugeza kubikosora kugira ngo Fazare retour tutazongera guhura n'ibibazo nk'ibyo twahuye nabyo. Nka ekipe yari izamutse ivuye mu cyiciro cya kabiri, hari n'andi yazamutse ku buryo uyu munsi bamwe banashobora kuvuga bati ntabwo umusaruro w'Amagaju FC bafite ari umusaruro mubi, ariko se nka ekipe by'umwihariko ikinira mu karere ka Huye, kuba mwakirira imikino ihuye mudakinira Inyagisenyi, hari challenge cyangwa se hari uburyo ki byabaye nk'ibikoma mu nkokora umusaruro wari kuba mwiza kuri ekipe? Urakoze cyane. Ikintu nacyo nari kukivugaho mu by'ukuri mu mbogamizi twageze cyangwa ubungubu dufite birimo yuko tudakinira ku kibuga cyacu, ariko nanone nabwo dufite icyizere yuko nk'uko ubuyobozi bw'akarere buri kubipanga
tugize amahirwe mu gihe kiri imbere mu mikino ya nyuma twazakina dushobora kwakira inyegisiri ubwo nibyo barimo ariko inyumva nabyo ni ikibazo twahuye nacyo ubwo iyo ndakinira mu rugo hari ibintu byinshi abafana ntabwo baba bari hafi kandi urazi ko umufana wari umukinnyi kugera i Huye rero birabagora abafana bacu ariko nibwo rero ko mu gihe cya vuba tuzaza ku mukino kandi wacu rero nabyo biri mu bibazo twagize byatubereye imbogamizi ariko kuko nta bundi buryo twari kubigenza kuko ikibazo cyacu kitemewe ariko nibwira yuko turakomeza guhatana dukinira kuri stade ya Huye ariko tunizere ko mu gihe cya vuba tuzagera ku kibuga yego igikombe cy'amahoro umukino ubanza na ekipe ya Bugesera FC umukino warangiye Bugesera itsinze amagaje biteguye ku gitego kimwe umukino kwishyura muri kubitegura gute ya nibisanzwe umukino wa Bugesera twagiye mu gikombe cy'amahoro ubundi twebwe intego tuba twihaye kuri buri match buri gutsinda rero kuri match ya Bugesera ntabwo byadukundiye aho Bugesera dutsinze ibitego bibiri tugatsinda kimwe twibwira yuko rero na match igiye gukurikiraho yo kwishyura nabwo intego tuba dufite ni ugutsinda iyo tubifite intego yo gutsinda abakinnyi bari tayari bameze neza nabo intego bafite ni ugutsinda nibwira yuko competition gukina ni uguhatana ku rugamba kandi dutegereje ko tuzakora ibishoboka byose kugira ngo macye tuyitsinde natwe tuzakomeza wabigarutseho zimwe mu mbogamizi mwahuye nazo n'abakinnyi bake muri fazare ekipe y'amagaju nk'uko abayikurikirana ku mbuga zayo zitandukanye babibona banabibonye ibikorwa byo gusinyisha byatangiye n'abakinnyi babiri ndetse n'umutoza wungirije Shaban ndetse na Abdel umwe ni umudefense ndi mu mediateri n'abakinnyi mwakurikiranye n'abakinnyi mubona ari byinshi cyane biruze gufasha ndetse umutoza wungirije nawe kuva muri Buja City FC Bujumbura City FC niki bagiye kongera mu Magaju FC urakoze cyane nibyo navugaga mu by'ukuri kugira ngo twongere mu bakinnyi twangiye tureba ahantu tugomba kongeramo imbaraga n'abakinnyi rero tumaze iminsi dukurikirana tumaze iminsi tubakurikirana ku buryo kugira aho dukora amasezerano n'abakinnyi twitondeye tureba mu by'ukuri icyo bazaza kudufasha ku buryo nibwira yuko bazadufasha byinshi ibindi ni umutoza wungirije ubusanzwe wabonaga yuko twari dufite abatoza makeya ku buryo umutoza wungirije n'ubundi ntaho twari dufite twafashwa preparateri fizike wacu ntiwajyaga bikora ariko ubu noneho nibwira ko imyanya y'abatoza yuzuye ibyo bizatworohera kugira ngo abatoza nyine batoza abakinnyi mu buryo dushaka ubwo rero abakinnyi nabo ni ukongeramo imbaraga n'ubu turacyazongeramo ku buryo nibwira yuko faza gutura hari abandi bakinnyi bari buze kwiyongera muri ekipe uretse abasinye uyu munsi bariyongera dufite abakinnyi duteganya ko bagomba kuza muri iyi minsi muri gihe cyo kongeramo abakinnyi ku buryo nibwira yuko mu gihe cya vuba tuzababwira batuzanyemo kandi bafite imbaraga bazadufasha bakatwongera imbaraga nk'uko natwe tubyifuza yego ubutumwa ndetse n'intego muri fanze retour ni uwuhe perezida urakoze cyane intego ye ni isanzwe niyo mbivuga yuko buri kipe yose ifite intego yo gutsinda ariko natwe intego yacu ni iyo gutsinda imikino myinshi ishoboka tugashyiramo imbaraga zishoboka zose ku buryo twazagera ahashoboka hose kandi ubu twatangiye shampiyona twihaye intego wabona ko bishoboka ko tuzayigeraho turi ekipe nk'uko twakomeje tubivuga yuvuye muri deuxième division ntabwo twavuga ngo n'umwaka tugiye gutsinda ku buryo dutwara igikombe cyangwa kugera ariko ikipe ivuye muri deuxième division ntabwo twihaye n'umwanya twe tuzageraho biracyashoboka ko tuzawugeraho kandi bizakora niki mubwira abafana ba ekipe y'amagaju ndetse n'abandi bantu bayikunda abakunzi b'amagaju n'abafana b'icya mbere ni ukubashimira ndabashimira muri no faze rirangiye batubaye hafi babivuze biragoye kujya kuri match i Huye uvuye Nyamagabe ariko bagiye bazi inshuro nyinshi cyane baza ari benshi ariko icyo nababwira ni ukugira ngo bakomeze batube hafi kugira ngo tuzagere ku ntego dufite ni uko nabo bagomba kutuba hafi basanzwe babikora ariko noneho igihe kirageze ngo batube hafi kurushaho babe hafi ikipe babe hafi abakinnyi
babe hafi batube hafi ibintu byose birashoboka no gufatanya kandi imbere yuko ukuntu bakunda ikipe yabo imbere yuko natwe igihe gihari intego tuzageraho kandi bazishima nanababwira yuko mu gihe cya vuba rwose tuzagaruka gukinira kuri stade yacu ariko igihe turi gukinira ahandi niho dukeneye n'imbaraga kugira ngo baze batube hafi tuzagere ku ntego twihaye ubwo nkaba nanarangiza nyine mbifuriza nanohere nziza n'umwaka mushya muhire uzatubere mwiza kandi uyu mwaka uzatubere uw'intsinzi twese hamwe urakoze cyane urakoze